Reka tubasuze mwese mudukurikiye, iyi ni Shua TV show. Reka tubaze tubasuze mwese aho muherereye, abari i Burayi, muri Amerika, muri Afurika, mu Rwanda, mu gihugu cyacu, Uburengerazuba, Iburasirazuba, Amajyepfo no mu Majyaruguru, mwese nimugire amahoro. Uyu munsi twongeye tubazaniye umutumirwa wacu mwakunze muri benshi, ariko ku bantu bakiri bashya baje bwa mbere kuri iyi chaîne nabagira ngo mukore subscribe, share ndetse muna liking nimugire mwishimiye ibiganiro byacu, mukwiye kugira gukora like. So umutumirwa wacu rero reka abibwire abaje bwa mbere, abataramubonye ubushize, maze dutangire ikiganiro cyacu. Insanganyamatsiko ndayibakumbuje, muraza kumukunda. Ijambo ni ryawe. Nitwa André Kagwa Mudahambara, nkorera ubutumwa hano muri paruwasi ya Ruhango. Ubutumwa nabutangiriye muri diocese ya Butare, paruwasi ya Ngoma, aho nabaye umuririmbyi muri korali Abishimye, nkaba umukarismatike muri groupe yitwa Amina. Nabukomereje muri diocese ya Cyangugu muri paruwasi ya Mwezi, aho nashinze korali yitwa Indabo za Mariya. Ninjye wa mbere washinze korali muri iyo paruwasi. Ubundi abakristo baririmbaga nta korali, baririmba ku buryo busanzwe. Nyuma yaho nabaye umukatechiste, nakoze imirimo y'ubutumwa no muri komisiyo yihamagarirwa butumwa, groupe vocation. Nkora n'ubutumwa muri komisiyo yihamagarirwa butumwa niyogeza butumwa. Abarayiki batangira abarayiki muri paruwasi nitwe twayitangije, nari secrétaire nkuko n'ahandi ari secrétaire. Nakoze n'ubutumwa muri centrale yacu ya Nyamubembe paruwasi ya Mwezi, muri paruwasi ya Mwezi, yego urahazi cyangwa se ujihumva. Naho nari muri komite ya centrale ndi secrétaire. Ubwo rero nashinze na charismatique rero yamfashije gushinga korali. Hari abantu benshi twafatanyije nifashishije, ndetse mu bihe byashize kuko bagiye bahamagara abashinze amagroupe charismatique, bampamagayemo kandi ntabwo ari ishimwe, ni n'urwibutso, bampaye urwibutso, ndanabashimira rwose. Ubu rero nkorera ubutumwa hano muri paruwasi ya Ruhango, ariko hagati aho nakoze n'ubutumwa muri arkidiocese ya Kigali, aho naririmbye muri korali Saint Augustin i Nyamirambo. Narahakoreraga, ariko nahakoze n'ubutumwa mu buryo bwihariye. Reka tubasuza ahantu hose wagiye unyura, mufite ubunararibonye. Ni iyihe nyungu mukura mu gukorera Imana? Inyungu zirahari ahantu henshi, ahantu hose ugeze muri kiliziya urisanzuye, ni iyihe nyungu ukuramo? Ubu rero ahubwo aho nubwo ntabivuze, aho ubu ngubu mfite ubutumwa nkora kuri Radio Maria, numva ari agahebuzo. Kuko ibitekerezo, ibyifuzo, inyigisho binyuramo, nkumva abantu barushaho kwakira ubwo butumwa nk'uko bagenda babinyereka. Inyungu rero zigaragara mu bukristo zirahari, ariko birebera inyuma ubona harimo n'igihombo. Hari icyo tuvuga twavuga ko ari ububabare mu nzira y'ubukristo. Yego, nibyo nenda kujyana n'insanganyamatsiko yacu, ububabare mu nzira, ubukristo mu nzira y'ububabare. Ubukristo mu nzira y'ububabare. Tukunze kubona abakristo rimwe na rimwe amaso y'umubiri ugasanga arakwereka ko bameze nk'aho bababaje ubuzima babayemo, nubwo basenga ariko ukabona ibibazo by'isi, ibigeragezo by'isi bibageraho. Rimwe na rimwe bakagaragara nk'abantu bakurikiye Bayali. Imana ibone gute Imana ituma umuntu akena, rimwe na rimwe umuntu bikaba byagusha bamwe. Ese umukristo akwiye kwitwara gute muri ubwo bubabare, muri ibyo bibazo byose umuntu ashobora kubaho muri iyi si igizwe n'ibibi byinshi? Abakristo aba Yesu bakaba bake, rimwe na rimwe ugasanga abadakomeye bakaba bacika intege. Ni gute umukristo yakitwara muri ubwo bubabare? Nanone ububabare burimo amoko abiri. Hari ububabare ushobora kwiteza ukabwitera wowe ubwawe, ariko hari ukuzaho kubera imihindagurikire y'isi
cyangwa se abandi bantu banyuranye, ndetse ntibyagutangaza ko bikunze kubaho abo musengera hamwe, abayobozi, abo mubana, abo muturanye. Ibyo ni ibintu byoroshye. Iyo rero wishoye mu bukristo uvuga ngo ugiye mu nzira mu muhanda ugerera muri paradizo, uhura n'ikibazo gikomeye. Uretse ko n'ubundi nubwo utaba we ngo ntubure umukristo, n'ubundi uhura nabwo. Twebwe icyiza kirimo nuko tugira uwo tubutura, kuko ari nawe watubanjirije mu kugira ububabare mu nzira y'ubukristo. Ni Kristo nyine. hari umuhanzi waririmbye ngo kubaho udasenga ngo ni ugusenyuka, yego, ngo ni nk'umubiri utaryana ngo nta buzima ugira. Umubiri utaryana umubiri utaryana ni ukuvuga ngo iyo umuntu umukozeho ntababare uwo aba yapfuye cyangwa se ari mu kintu. Kandi nanone umubiri utarya, uramutse ubaye utarya, umuntu kugira ngo abeho ni ukurya. Yego, ntabwo wabaho. Urumva uyu muhanzi yaravugaga ati umubiri utaryana, abantu benshi batinya ububabare bakabuhunga, ariko nyamara umuntu utababara mu by'ukuri ntaba ariho. Oya, ntabwo bafite ubuzima. Ni umuntu bateye ikinya. Bajya bavuga ngo aho guhana umupfu wayobya umuvu. Yego, kuko umupfu se bamuhana wakubita ntabwo. Yego, ntabwo yumva. Ubwo ubuzima bugizwe n'ububabare rero cyane. Ariko ubwo bubabare ku bakristo harimo ubuzima. Urabona ko Yesu Kristo yapfuye kuwa gatanu mutagatifu. Yapfuye se? Yarababaye ku buryo tudashobora no kumva ububabare bwe. Ni ubizi. Twe turacishiriza nta n'icya 10 twakumva, habe n'ikijana gutya. Ariko habaye izuka kuri Pasika. Igihe cyose ikintu cyiza mu nzira wanyuramo iyo ari yo yose, nubwo utabura umukristo, habanziriza ububabare kugira ngo ugere ku cyiza. Nta muhinzi ushobora gusarura, nta muntu ushobora gucuruza ngo yunguke atanyuze mu bigoye, atanyuze mu bikomeye. Abakristo rero bahura n'ibintu bikomeye, by'umwihariko bahura n'ibintu bikomeye. Bidufitiye umumaro rero, bidufitiye akamaro kuko bituma dukomera. Umwana muto ushobora kumuha ishyushyu, ariko hari umwana utaha ikivuguto. Ikivuguto kinyobwa n'abantu bakuru bakomeye. Umwana muto ushobora kumuha umuneke ukawunomba, ariko ntabwo wamuha ikigori cyangwa umwumbati. Umuhaye umwumbati yabiki? Umwana muto se wamuha umwumbati ntiyamenya kuwekenya. Kandi aramutse anawekenya ushobora kumugiraho ingaruka. Keretse bamuhekenye. Uko ugenda ukura mu bukristo, ni kugenda uhura n'ububabare. Ububabare ni nk'inzira ndende unyuramo, ugenda unyeranyereza n'agakoni, utera intambwe, hari igihe wikubita hasi ugasubira inyuma ukongera ugatangira. None se ubwo Imana ni iyihe nyungu ifite mu kubabara kwacu? Kuba njyewe navuga ati mbuze urubyaro, mbuze abavandimwe baranyanze, Imana ibifitemo iyihe nyungu kuba umuntu yababara? Buriya nta nubwo tuvuga ngo Imana ibifitemo inyungu, nitwe tubifitemo inyungu. Mugani wa cya gisingizo bavuga mu misa, ibisingizo byacu ntabwo ari Imana bifitiye akamaro, ntacyo byongera ku buhangange bwayo, ahubwo nitwe bitugirira umumaro, nitwe bizamura bikatwegereza Imana. Ububabare bwacu bufite akamaro kuko buradukomeza. Kandi abantu kenshi bahura n'ububabare, dufite ingero, hari ba Dawudi, hari ba Musa, hari ba Yobu, yubarazwi cyane, n'abandi. N'ubu ngubu hari abo tubona, dusanzwe tubona mutagatifu Alphonse wa Rigori, uzashake icyo gitabo cye ugisome, yahuye n'ububabare. Noneho yahuye n'ububabare, ababazwa n'abantu yashingiye umuryango, yabereye umuyobozi, baramuhagurukira pe. Musa se ko byagenze n'abandi. Hari igihe rero nawe ushobora guhagurukirwa n'umuyobozi wawe, wibwiraga ko wenda ariwe wakumva muri byose, ariko ureba icyatumye winjira mu bukristo n'umusaruro uzakuramo. Imana ntacyo byayimarira iramutse itwitse itafari ikarishyira mu itanura itazi ko, ntibiyobewe ko hazavamo itafari rizima cyangwa se zahabu. Zahabu nziza iyunguruye inyuzwa mu
mu itanura yego irabanza igashya igashya hanyuma hakavamo ibuye ryiza cyane ry'agaciro. ubwo umubabaro ni ingenzi mu buzima bw'umukristo. wari utubwiye ngo hari imibabaro ubwoko bubiri. yego, hari umubabaro umuntu ngo yitera, hari n'imibabaro sinzi ndi kuntu. umubabaro umwe mvuze mwiza n'uwo nguwo, hari imihindagurikire y'isi. yego, imvura ishobora kugwa, inkangu zikaza, inkuba zishobora gukubita, hari ibyo tudashobora kugiramo uruhare. yego, ariko buriya no muri rusange nubwo bamwe bavuga ngo ntabwo biri muri kiliziya, tuvuge nk'ubu ngubu igihugu cyacu kirarwana kugira ngo ikirere cyacu kibe kizima, kurwana ku bidukikije. niba abaturage, niba abakristo nibo baturage badafashe neza ibidukikije, bari gukora nabi, kandi buriya ni icyaha. bamwe babikora batazi ko ari icyaha. ni ukuvuga rero ngo hari ingaruka twebwe twigirira ubwacu, cyangwa se niba ugiye gukubaganya ibintu by'abandi ukiba, ibyo amategeko y'igihugu n'ay'Imana tubuza, iyo ubikoze ugahura n'ingaruka zabyo, uraganya ugataka, ariko ni wowe ubyiteye kandi ugira ingaruka zidashira. nubwo utabona ingaruka ako kanya, ariko ingaruka ziraza. ariko twebwe twizera ko nubwo turi kunyeranyereza, ububabare bwacu bufite icyo butwunguraho, budukamura. hari igihe butukamuramo n'ubwirasi bwacu, kandi n'abandi batureberaho. hari igihe abandi bareba, buriya umukristo nyawe ameze nk'ikibaho mwarimu yandikaho, abanyeshuri bagasoma ibyanditseho maze bakiga kandi bakamenya. hari ikintu ntajyaga nemera cyangwa se ntemera, ariko umuntu ubona ugahura n'umuntu ukumva umuntu arakubwiye ngo uyu nguyu agisenga yari umukire, none Imana iramuhannye, arakennye, avuye mu magurupe y'abasenga. mbega ukumva ko Imana ifite ukuntu idukuruza inkoni, nutaza kunsenga urahura n'ingaruka, urakennye. rimwe na rimwe umuntu akabona umuntu ngo kera ngo ukuntu yasengaga none atwaye inda, Imana iramuhannye. ese icyo kintu uracyumva gute? Imana ntabwo ihana k'ubwo buryo. niko abantu benshi rero tubizi. oya, dusobanure. ntabwo Imana ihana mw'ubwo buryo. ahubwo hari igihe twinjira mu by'isi cyane. gukorera isi ni ngombwa, kandi Imana yaturemye kugira ngo dukore isi tuyigire nziza. ariko hari igihe duheranwa nabyo. koko niba Imana yaraguhaye iminsi 7, amasaha 2 akunanizaho iki? nyamara iyo utagiye mu nyigisho, mu misa, cyangwa se guterana n'abandi, cyangwa se ngo usenge ku buryo busanzwe, ushobora guhura n'izindi ngorane ukabura n'ubutakira. rero buriya Imana hari igihe ibona wadamaraye ikakubyukisha, igatuma ubyuka kugira ngo uyegere, ikaguhwitura, ikagukangura, ikagukubita akanyafu, ugakanguka. uzareba abantu benshi koko nk'uko bivuze, abenshi usanga bakorera Imana, bitabira Imana. erega burya nubwo tuvuga ngo ni ukuyikorera, nitwe tuba twikorera, kuko inyungu ni iyacu. ugasanga umuntu asanzwe akora neza, arasenga, aragira gute, ariko uko agenda azamuka mu bukomere bw'ubuyobozi, mu bukomere bw'imibereho, uburyohe bw'isi, ari kugenda amanuka. hari igihe Imana igukangura. ni benshi cyane yagiye ikangura ku bwo buryo. ubwo rero Imana ifata ku ngufu. Imana yaturemanye ubwenge bwo guhitamo ikibi n'icyiza. bikore cyangwa urorere, yaguhaye ubwenge, ni nabwo uzabazwa. ntabwo uri nk'itungo. nese ko hari abadasenga bagakungahara, bagahirwa. birashoboka. uzabishinge, ntabwo wabishinga. kuko wowe ushobora kumwishinga n'ibyo ngibyo ushaka ntubibona. ese uzi ko hari n'abandi batubwira, twebwe bo hasi, ngo hari abapadiri, hari abayobozi, hari abameze gutya bo hejuru, ati wowe uri igiki kuko utinjira mu bintu n'ibi? niba warigishijwe ukaba uzi ko iki ngiki ari kibi, njye sinshobora kugikora kuko nzi ko ari kibi. hari abantu mu myaka yashize bagiye bakora ibibi, bafite ubwenge, bujuje n'imyaka y'ubukure, ubutabera bwabaza bwaba ngo nashutswe na kanaka,
udafite ubwenge se? Kanaka azabazwa ibye n'undi azabazwa ibye. Nubwo bajya bavuga ngo kora ibyo mbabwira ntimukore ibyo nkora, nabyo nibyo, uretse ko tutagomba no kwigisha gutyo. Urakutubwira ibintu byiza kandi by'ingirakamaro. Hari abantu usanga bajya gusenga, cyangwa se nanjye reka nishyiremo uvuga ati reka njye gusenga kugira ngo Imana impakaze. Mu by'ukuri umuntu ntakurikire Imana kubera ijuru, aragenda kugira ngo nabonye abandi babona amafaranga iyo bagiye gusenga, nanjye reka njyeyo. Nabonye abandi iyo bagiye gusenga babona abagore, nanjye reka njyeyo. Ugasanga intego afite ni ibintu. Imana itanga ubukire, niyo ngiye kureba. Ishobora kubiguha cyangwa ntibiguhe kandi uyisenga. Abasenga se none abo tubona bose uzi ko abasenga nyine mugani wawe ari ubona badatunze. Ni ukubera iki rero? Hari igihe Imana iyo wayimenye, iyo wowe wayimenye, ishobora kugira ibyo ikubuza cyangwa ikabiguha nyuma y'abandi, cyangwa ntinabiguhe kuko ibona ari bwo buryo bwo kugira ngo ubane nayo, wanjye ukunde Imana yo, kuko ni Imana. Ushobora kuvuga ati uyu muntu uri murekura akajya muri biriya. Hari umukobwa twumvise ngo wagiye mu modoka yari mu rugendo, hanyuma aza kuvamo agiye kugura ngo n'irindazi, atinze gato asanga imodoka iragiye, arababara yivuruguta hasi ararira ati ndabigenza nde. Mu kanya gato bumva ngo ya modoka abantu bari barimo bose nta n'umwe usigaye. Imana ikora ukwayo. Imana yamusize kugira ngo akomeze ubutumwa bwe. Ubwo baba bwo kuvuga ngo imodoka iramusize nibwo yakiriyemo. Hari igihe baca umugani ngo induru yaguhiriye iruta impundu zagupfubiye. Aho kugomba yaguhombye cyane, niko Kizito yaririmbye. Aho kugomba yaguhombye. Wa mugani w'Abakristo akenshi twitegereza imibabaro, twumva ibyishimo biri inyuma, titurebe Pasika. Uretse ko Abakristo benshi ndabihamya ni benshi, ni nk'abacancuro gute mu kiliziya. Abenshi uzitegereze mu minsi mikuru ya Pasika na Noheli, hari igihe iyo utazindutse se ubona aho wicara. Ni ukubera iki? Ni uko baba bafite imyenda myiza, bafite ibiryo mu rugo, benshi baba barahashye, bafite amashyirahamwe menshi baba bara buriya se baba baje gusenga ku buryo bwuzuye. Nanone imirari rutaguhuma, ariko se buriya baba bagiye gusenga ku buryo bwuzuye. Ariko reba Abakristo tujya tubona mu gitondo harimo abakecuru, harimo abasaza, harimo abasore, nanone ukabona baragiye ku gitondo imvura iri kugwa na misa z'imibyizi tukababonamo. Bamwe bagafatwa nk'abasazi cyangwa babuze icyo bakora. Icyo baba bokeje kirahari, baba bafite icyo bokeje mutazi. Abakristo benshi rero navuze ngo ni nk'abacancuro. Iyo ushaka guhesha amasakaramentu, iyo ushaka kugarukira Imana, iyo ushaka ikintu kiniki, usanga nibwo batura, nibwo bajya mu misa kenshi. Iyo birangiye akenshi icyo bapfanaga n'Imana gisa n'igihagarara. Ni nk'ubucancuro, yongeye mvuga ko ni nk'ubucancuro. Cyo bakurikiye kiba kigezweho. Kiba kigezweho. Ariko se nibyo nari mvuze, akenshi Abakristo ubona twibanda ku wa gatanu mutagatifu. Tugahora mu mibabaro, Yezu aratinze, ubukene ndimo, ibibazo wa musaraba turimo tuvuga. Ariko Imana utitanyumva. Ese nsenga nabi, mvuga ngiye kuki ntoranya mu bantu bose mu kagari, akaba ari ngewe yima urubyaro. Ugasanga ushatse kwitotombera Imana, nyamara we nturebe icyo Imana igamije. Ese umubabaro wawe Pasika ntabwo ushobora kuzuka utapfuye. Ntibishoboka. Pasika ariko iratinda, ushobora no kwihuta. Yego ni ugutegereza, nta umenya. Ububabare bw'iminota 10 wumva ari nk'imyaka 10 bitewe n'ububabare ubwo ariko. Iyo wabwibanzeho ariko iyo uvuga uti mfite icyo nokeje ndategereje, wumva ukomeye. Ukwizera. Agashahara kanyu se burya kaba gahagije, nubwo umuntu yakongerera ahandi kaba gahagije. Ariko urategereza, ukavuga uti reka ntegereze umushahara uzaze, ukagenda mu mvura, ugakora, ukananirwa kuko ufite icyo utegereje.
icyizere kirarema. aho niho tuganisha rero umusaraba. Icya mbere ni uko umusaraba iyo mibabaro izashira. Yesu yarazuye, yarababaye, arapfa, arahambwa, ariko yarazutse. Erega nta nubwo dutegereza gusa, hari n'iby'Imana itunyurizamo. Muri iyi minsi bajya bavuga ngo ni ukunyuzamo imiyaga. Imana ikunyurizamo agahenge ikaguha akantu, iyo agatara kazimye siko bajya bavuga ubu ikakunyurizamo. Ntabwo ukomeza mu marira gusa, ahubwo ikibazo ni uko twebwe nk'amarira yacu, hari indirimbo ivuga ngo aho kubitura ayo marira yacu, aho kuyatura abatatwumva, tuyature umusaraba wa Yesu. Tuyature umusaraba wa Yesu. Hari igihe umuntu ashaka kwirwanirira mu mibabaro ye, yaba ubukene bwamwugarije akagira igishuko cyo kujya kwiba, kubera ko yananiwe ese twese wagize ngo tubitekereza. Yego, ibishuko ni byinshi cyane burya, nyine turangamira Kristo. Nanjye ubwo ndimo tugashaka kwishakira inzira. Kumva Imana iri kutugerageza ngo irebe ko tutashobora kwiba. Ni ikizami. Yesu Kristo ubwe iyo aza kuba ataranyuze mu mibabaro, ubana ntacyo yari kutubwira. Ntabwo yari kuzuka. Ariko ibyo bishuko tuvuga yahuye nabyo bitangaje. Uzi ko yajyanywe, yahuye na roho mbi, shitani, sekibi, ikamujyana ku manga, ikamwereka icyubahiro, ikamwereka ibyo kurya, ikamwereka ubwirasi. Ibyo byose ni ibintu duhura nabyo. Bya bishuko byose iyo ubifashe usanga duhura nabyo hafi buri munsi, ariko uburyo bwo kubitsinda ubu se ni ukuvuga ko twebwe umuntu akoze umutwe, uretse ko utazi wenda niba utafatwa, ariko kenshi nawe wakwiyahura ukavuga uti iyi nzara ntigiye kunyica. Hari n'uburyohe bw'umubiri umuntu yiyaka kandi abushoboye. Hari byinshi byiza tureka, atari ukubera kuko twabuze uko tugira, ariko tukabyiyaka tuvuga tuti ibiri imbere nibyo bikomeye, nibyo byiza. Ni wa mubabaro rero twavugaga, umubabaro uterwa no kwihanganira kudakora icyaha, kandi uri mu nzira yo ushobora kugikora, ariko ukavuga uti reka nihangane. Iyi nzara y'umunsi umwe, ejo nta wamenye, ejo Imana irabigenza neza. Cya cyizere kirema. Kandi ikindi bituma n'abandi, burya twebwe twese uri inyigisho ku baturanyi bawe, uri inyigisho ku bo mukorana, ni nabwo nakubwiye ubutumwa bw'abarayiki. Abarayiki waravuga ngo ese ngo dufite uburenganzira bwo kwigisha, dufite aho tugarukira. Ntabwo ari nk'abandi muri iki gihugu wumvise ko hari abantu bari barihaye ibintu nabwo bikabije, akajagari. Ntabwo turi muri icyo cyiciro, ariko twebwe abakristo babatijwe, bakomejwe. Konsili ya kabiri, Vatikani ya kabiri, inama nkuru ya Vatikani yahaye umurayiki agaciro gakomeye cyane ko kwigisha muri kiliziya. Hari aho abasaserdoti, abayobozi bacu batugerera, kandi n'ibyo dukora bigomba kuba bizwi nabo. Tugana ku musozo, mfite utubazo tubiri. Hari abakristo bihebye, abana babananiye, cyangwa se n'ibindi bigeragezo, buri wese agira ibigeragezo bye, bakibaza se Imana bite? Imana yanjye irasinziriye, Imana yanjye yagiye guhaha i Kigali, iraza nimugoroba. Ukase kumpora nsenga, Imana iranyumva. Ndagira ngo ugenere ubutumwa abo bakristo bihebye, rimwe na rimwe bashobora kwifatira umwanzuro bakavuga bati Imana ndayitaye, aho nahereye nyisenga, aho nahereye nkora ibikorwa by'urukundo, aho nahereye njya mu misa, reka mbyihorere, nabonye Imana wapi, ntabwo ijya inyumva. Wababwira iki abakristo bihebye? Icyo nababwira ni uko Kristo ubwe twebwe twemera ko ariho, twemera ko ari hejuru ya byose, kandi ashobora gukora ibintu byose igihe ashakiye n'uko abishatse. Iyo rero umwizeye Yesu Kristo, tuzi ko atabeshya, ukumva ko atabeshya. Yaravuze ngo uje ansanga wese ntabwo nzamujugunya hanze. Muri Izayasi umutwe wa 41 umurongo wa 10 baratubwira ati witinya ndagutabara, witinya Yakobo, uri ubusabusa, sinzagutererana, naguciye mu kiganza cyawe imanzi. Hari ingero nyinshi tugenda tubona. Wigira ubwoba, witinya. Ese ubundi uramutse ubuvuyemo wajyayo ko n'ubundi
birutwa no ko waguma aho ngaho kandi rero tuba dufite icyizere tuzi neza ko Kristo azadukiza ndetse nta nubwo tuva kuri iyi si ataduhaye ibimenyetso ataduhaye agahenge kandi uwo musaraba tuwutwara twishimye ni nk'uko naguhaye urugero nti ushobora kuba ufite inkono iri ku ziko utetse ariko ushonje buriya wababara nk'umuntu udafite icyo atetse niba urutetse aba afite icyizere avuga ati reka nagereze iminota runaka gikomeye natwe dufite icyizere gikomeye kandi ikindi gituma Imana yemera ko bitubaho turi ikibaho taburo ikibaho cyanditseho abandi hari ibyo badusomamo nubwo rimwe na rimwe natwe turi ku isi tubana n'isi tuba mu isi mu bintu byose naho twayicikira intege z'umuntu zo ziragaragara zibaho ikibi nuko wakora ikintu ubishaka wabiteguye ariko kandi Yesu yaravuze ngo ntimuce urubanza hari igihe ducira n'abantu urubanza hari abantu batanga ingero ngo bariya barigisha ngo dore na bariya bo hejuru ngo ese mwe kuki mutabikora Imana ifite uko wowe n'uriya ibatandukanye uriya n'uriya wowe ni wowe personnel nta muntu uzavuga ngo ngwino umfashe ngo ngwino unyorohereze ntibishoboka kandi burya nabonye umuntu ababara ku giti cye uziko nk'ubu njya mbibwira abantu nk'ubu ndamutse mbabaye ngakora nk'impanuka ukuboko kukababara ninjye ubanza kubabara mbere yuko mbwira umugore kandi nta n'umuntu ushobora kunyumvira ububabare mfite njye nshobora kuza nkarira umwana wawe muto yego kariya kana gato cyane iyo gafite ikibazo cy'uburwayi karababara kakagufata kakaguhobera kakajya kakureba mu maso ati nta kintu umariye koko kabona kuri Imana yego nawe urababara ariko umwana niwe ubabara kuko niwe igikomere kiri niwe biri ni wa ubabare ndikamvuga n'abantu hari igihe umuntu abona umuntu ngo ari mu bakarismatike ngo ari mu bahereza umuntu ashaka kumucira urubanza ngo aho hantu hose ntekereza ko aba afite impamvu aho yahuriye n'Imana uwakunzwe cyane ni nawe ukunda Imana cyane niwe uwababariwe byinshi niko Yesu yabwiye Mariya Madalena abwira babandi igihe bavuga ati amavuta apfuye ubusa yego uwababaye cyane ni nawe ubabarirwa cyane yego wimucira urubanza ngo kandi burya ari ahantu henshi tugarutse no mu buzima bwacu busanzwe burya tuvukana ibikomere twebwe buri wese uretse ko binyuranye hari ibikomere duterwa n'ababyeyi hari ibikomere duterwa n'aho dutuye hari ibikomere duterwa n'aho tubana natwe ubwacu turikomeretsa rimwe na rimwe ibyo bikomere rero rimwe na rimwe bitaduturukaho hari igihe ucira umuntu urubanza utazi impamvu Yesu yaravuze ati ntimuce urubanza ntabwo uzi impamvu mureke mwirandura urumamvu muhemururetse reka bikorane kandi ikindi Imana niyo imenya ngo niyo igenzura imitima yego Imana ni igitangaza hari igisambo cyitwa Dismas yabambagwe ku musaraba na Yesu bamwe baramucunaguza ati kuri Imana se wowe bigenze gute undi atese ntabwo muzi ko ari Imana mwebwe mubabaranywe n'Imana none kiriya gisambo gisa n'icy'iby'ijuru cyararyibye ku munota wa nyuma ngo uko ijuru rimeze bamucira urubanza bamucira urwogo hari naho ivanjiri tubwira ngo hari igihe abambere bazaba abanyuma n'abanyuma bakazaba abambere ariko hari abantu b'isi bajye bavuga ngo ivanjiri iravuga ngo abanyuma bazaba abambere ngo abambere b'abanyuma ntabwo ari ukubivuga ntabwo ari kuri bose n'abambere mu kwishyira imbere n'abambere mu gukora ibi n'ibi bidakwiye nibo bazaba abanyuma mu ngoma y'ijuru ivanjiri irakomeye nubwo ntayisobanura uko ngewe ndi muto cyane mu ivanjiri ariko icyo tuzi cyo hari abantu bari imbere cyane begereye umupira rwose hafi ku izamu ariko ntabwo icyo kikubwira ko bo ngabo ari bazaryinjira Imana niyo mucamanza kandi nta n'uwamenya ku munota wa nyuma
hari abantu bajya bahabwa amasakaramentu muri twebwe muri Kiliziya Gatolika Yeah. twemera ko amasakaramentu iyo uyahawe uyemera wicujije agukiza. Aragukiza. Ushobora kuyahabwa rero bwa nyuma ku munota wa nyuma ukaryinjiramo. Ushobora no gukora imyaka 105 amasegonda 30 ukabushingutse. No gushinyiriza. Imana turengere. Imana idufashe. Nta pasika itagira wa gatanu mutagatifu, nta nubwo washobora kubona bilete utakoze ikizamini. Ntibishoboka. Umubare rero turimo, ibigeragezo turimo, ariko iyo turi kumwe na Yezu biratworohera. Kuba kumwe na Yezu rero ni gute? Yego. Ugomba no kumenya aho wahuriye na Yezu. Ubushize warambazaga ngo guhura na shitani. Guhura nayo si ukuvuga ko muhurira nayo mu nzira, ariko muhura nayo mu buzima bwose. Urasonza ukabuye na shitani, uhura n'ibyiza ukabuye na shitani, yo yinjira muri byose ikakuvangira, ikakuvangavangira. Ariko iyo ukomeye ku Mana nta buryarya ufite, Imana igenda igutabara. Yego. Hari abanyamutima mutagatifu, abiyeguriye umutima mutagatifu wa Yezu, baravuga ngo abakora ibi n'ibi byiza bishimisha Yezu ntabwo bazapfa nk'abanyanga. Nubwo wabona ari kwivuruguta muri biriya ntiwamenya impamvu, kandi koko hari abantu nagiye nitegereza, uretse ko umuntu atabyishinga ibyo, ukabona umuntu ari yari umukristo akagwa akabyuka akagira gute, Imana igahora imushakashaka. Hari n'umugabo twari duturanye yararwaye, ajya mu bapfumu, agera gute, ajya mu baporo, ajya mu badive, agera gute, biranga indwara yanga kumuvaho. Ku munota wa nyuma mbere y'iminsi 3 nibwo yagarutse muri Kiliziya Gatolika. Singomba kumuvuga izina ariko ndamuzi turaturanye. Bandi yaragiye mu bapfumu, yaragize gute, ahabwa amasakaramentu, padiri amusomera misa, abakristo baraza, twararirimbanye uwo mugabo. Ataha neza. Nta wamenya rero. Kandi abantu bari batangiye kumucira imanza. Ngo nibyo navuga, umusaraba akenshi turemera ko twashatse kuwitwaza. Nyamara udutwaza ni Yezu. Yezu yo muri kumwe aragutwaza, ntabwo awugutura, ahubwo kwigisha kugendana. Tugenda ushaka kunkurikira nahe ku musaraba we. Ntabwo avuga ngo nawuture. Iyo ukurikiye Yezu umusaraba urakorohera. Ariko cyo nanavuze, hari igihe akunyurizamwe agahenge. Agenda gucangira akagushyiramo akayaga, ariko abahari akaguha abantu bagufasha, ukajya ureba n'abandi byabayeho, n'abatagatifu ngo nkubwiye mutagatifu Alphonse Barigori, uzashake uwo mutagatifu uzareba. Ba mutagatifu ni benshi bagiye bahura n'ibibazo byinshi cyane. Yego. Ikibazo cya nyuma rero, tubona kenshi hari umuntu yageze abivuga ati kubera icyo umuntu yageze mu myaka y'izabukuru hariho yitabira gusenga. Uzarebe mu Kiliziya abakecuru baba bazindutse, abasaza no mu rugo usanga atera agashapure buri gihe saa 9. Ese bari kwitegura kugenda, nubwo bavuga umuntu wese n'umukandida, umuntu wese wavutse abashaje ku rugero ashobora kwitaba Imana. Ariko kuki abantu bakuze ari gusanga bari imbere mu Kiliziya? Ntabwo bari ugutinya urupfu, cyangwa se bavuga bati kujya kose iminsi maze ntabwo ingana niyo nsigaje. Nibona ibyo umuntu abatekereza, n'ibitekerezo by'urubyiruko n'ubu ngubu birebye, ibyo bajyamo babyicangamo kubera amaraso yabo. Ariko hari igihe ugera igihe ukavuga uti ariko bimeze bite. Nkanjye urugero nihereho, mbona mu busore bwanjye nabonaga ndi umukristo ku buryo niko nabonaga, kandi koko narahanyanyazaga. Hari ibishuko byinshi nawe nabyo n'ibiki byose, ariko ndebye ukuntu Imana yamfashije kubisimbuka, ahubwo mbona aribwo ndakomeye cyane. Ariko rwose naragerageje, ndetse nayo yoboye n'urubyiruko rugoranye, kandi benshi bagiye bafashwa n'ingero n'uburyo bwinshi nagiye mbafasha mu buryo bunyuranye. Imana imfashije. Ariko ubu ngubu intege wanaze banke, ariko kubera wa wundi twasezeranye, Imana twasezeranye nayo, nkavuga ndi hari umugabo turi kumwe, kandi umugabo utavaho. Ese buriya wari uzi ko amazina yacu agira ingaruka ku mibereho yacu?
icyo kiganiro nzakikubwira ku buryo bwihariye Yego. ariko impamvu ni uko njye nk'izina ryanjye ni ababyeyi barinyise sinjye warihisemo sinari nzi n'uwo mutagatifu ibyo nabimenye vuba Yego. uwo mutagatifu naramukurikiye ndakurikira buri mutagatifu wawe agenda gusiga ubutagatifu bwe imico ye ingero nzaziguha kandi zirahari. Yego, ubutaha ubwo nibyo tuzakomerezaho nagira ngo mubaze noneho isomo ry'ubuzima mu buzima. Ufite imyaka runaka, uri umuntu mukuru muri kiliziya, umaze wakoze ahantu henshi, ni iriya somo wakuyemo rishobora no gutuma rihumuriza abantu ko ibibazo barimo bazabisohokamo, iyo misaraba idakwiye kubaherana? Ni iriya somo ry'ubuzima? Ntabwo ari njye ntangarugero, ni uguhanyanyaza kuko nanjye mfite ibinkubita hasi, uretse ko mba ndi kumwe n'Imana yanjye. Isomo nabaha ni muri Matayo umutwe wa 5. Hahirwa abababaye kuko bazahozwa, hahirwa abashonje, hahirwa ni ivanjiri, ni inyigisho Yesu yatangiye ku musozi hejuru. Iyo vanjiri iyo turebye ni ukureba abandi, iyo tuvuga ngo reba umusaraba, niba ubabaye reba umusaraba, reba abandi bababaye nkawe. Iyo ugiye kwa muganga ujyayo ubabaye, ukajyayo ucumbagira, ukavuga ngo ugiye gufata igitanda, ugahita usubirayo, wareba abandi uko bameze ukavuga uti burya ni muzima, ukavayo wiruka. Iyo rero uhora wireba, ugahora wireba, icyo gihe binagutesha umutwe no mu buzima busanzwe, uranigunga ukiheba, uriheba. Yego. Ariko iyo uvuga uti mfite icyo nokeje, mfite umugabo turi kumwe, uzi buriya nka minisiteri ivuze ati hari akantu tugiye kuzashakira abakozi aba n'aba, wumva ukomeye. Natwe rero dufite umugabo uruta minisiteri, uruta perezida wa repubulika, uruta abami, udashobora kugira impamvu n'imwe yatuma atagira icyo agukorera. Yezu ni muzima ibihe byose, kandi mu rugendo turimo akomeza kudutwaza, tugoyagoya ati ngaruka mwana wanjye ngwino. Hari abantu bihebye ngo baracumuye cyane. Oya, ibyo nabyo ni burya icyaha gikomeye no kwiyahura. Kwiyahura, kwiheba nicyo cyaha gikomeye cyane. Ntabwo tuzi yuko ahantu hari, ntabwo twaca urubanza, ariko yakoze ikintu kibi cyane. Uzi ko Petero rero wakoze ibintu bibi cyane, bibi cyane, kwihakana Yezu rimwe se kabiri gatatu se ahubwo. Uzi ko burya ngo yamugenderaga kure, ariko yari afite urukundo, ariko rero mu bwo akajya agenda amurebera kure, we yanze kumuvaho, atinya gupfa. Ariko ageze ubwo baramubwira ati ngiye, ati ni rwose, ati sinamuzi rwose, ni ubwa mbere mwumvise, ati ko n'imvugo yawe kugaragaza, ati reka ararahira aratsemba kwihakana Yezu. Ariko niwe Yezu yaragije kiliziya, niwe Yezu yaragije kiliziya, ntimugace urubanza. Kandi Petero burya yagize igikomere kidasanzwe. Uzi igihe Yezu yamusubirishagamo gatatu ati urankunda, yibutse uko yamwihakanye, isake itarabika yihakanye gatatu. Ariko niwe yaragije kiliziya. Dusanga abantu benshi basuzuguritse ari b'Imana isa n'igaragaramo cyane. Yezu imibabaro yacu arayizi, ndetse n'uko bizarangira arabizi. Wababibona no mu myaka 40 iri imbere warahaba. We azi ibyahise, azi ibiriho n'ibizaza. Ariko ntitugomba kwirara ngo Yezu arabizi. Oya, yadukijije wenyine, ntabwo azaducungura ngo dukire tutabigizemo uruhare. Tuzabigiramo uruhare dufite nyine n'ibi byose. Nibi byose turimo kuri iyi si. Tukemera gutambuka, kandi azadushoboza. Ibibazo urimo, ibigeragezo ufite byose, iyambaze Kristo, iyambaze Yezu, arabigushoboza. Ureba umusaraba, umusaraba ureba ntabwo ari cya giti tureba gusa, kubona abonye umanitse hariya, nabwo ni urwibutso, ariko umusaraba ureba n'abandi bakuruta, bakurusha imisaraba. Urakoze cyane. Rero niba nta butumwa bundi waduha twasoza. Ubutumwa narangirizaho naho ngaho, ubukristo buba bari mu nzira ya gikristo, ni ngombwa, ntawe wabihungira, ariko twebwe dutwara uwo mutwaro tuzi ko tuzawutura,
kandi no hagati tuwutwara twishimye. Ubundi se kuba utwarira ubusa. Nubwo butumwa natanga kavuga nti buri mukristo wese, buri muntu wari we wese nagerageze mu misaraba ahura nayo, agerageze kugira uko awutwara. Nanone buri wese afite intege ze, gucumura aho tubikora buri munsi buri mwanya, kuko turi abanyabyaha. Ubwo umuntu wese agomba gucumura? Oya, ntabwo agomba, ahubwo aracumura. Umuntu aremye mu bicumuro. Uvuze ngo agomba, ubwo twabiharanira. Umuntu aremye mu bicumuro. Ubwe ni igicumuro, wasamwe mu gicumuro, nayo ubu yarabivuze. Wasamwe mu gicumuro, ibyo turimo ni ibicumuro, aho tujya, aho tuva, aho twirirwa. Ubushize nakubwiye ngo nubwo wakwifungirana hano mu nzu, iminota 20 wasohoka ibicumuro ufite ari bitangaza. Neze nk'umuntu ariko umuntu avuga ati ikiganiro niba gitangiye kuryoha, ariko umuntu avuga ati Imana yarabizi, mfite umubiri warananiye, ni Imana yawumpaye, ziko ndi umunyantege nke. Ugasaba umuntu abaye nk'ubyuririraho mu kwitwara uko ashaka. Oya, kandi hari ibyo uzi, nawe hari ibyo uzi bigomba kugufasha. Ariko Imana yampaye umubiri. Muri methodology mukora, hari ibintu njya numva byitwa méthode maïtique. No kuba umuntu azi ikintu ntamenye ko akizi, wowe ukamufasha kumenya icyo kintu no kukibyaza umusaruro. Ndumva mu byita méthode maïtique. Icyo gihe bimeze gutyo, ari ukutabimenya koko, ntabwo wabuza abagufasha. Hano hirya no hino hari abantu badufasha, kavuga ati ese ko nabonye ushoboye iki, ntiwadufasha iki. Ntawe uzitwaza rero ngo ntabwo ngo ntiwamenye. No kwitwaza ngo umubiri ninde utawufite, no kurwana nyine, no kurwana nawe. Ndumva rwo butumwa na abatwumva baba abakristo cyangwa se abatari abakristo. Yego, turabashimira rero ko mwatwemereye mukaza kudutega amatwi ndetse mukanamwe mukaduha ikiganiro. Mukomeze ikiganiro mugisangize n'abandi kugira ngo ubutumwa ntubwihererane, kugira ngo Kristo akomeze yamamara ahantu hose. Mwowe wihebye, wowe ufite ibibazo bitandukanye, Imana nicyo gisubizo cyawe. Imana niwe mugenga, niwe mufasha, arumva kandi agasubiza. Imana y'amahoro ibahe umugisha kandi biteho naho utaha. Kandi rero ubwo reka dusoze nyine tunashimira Imana. Yego, byari byiza cyane. Imana turayishimira kandi turanayisaba ngo idufashe mu ntege nke zacu. Imana yacu dufashe mu ntege nke zacu. Abihebye, hari abihebye mu buryo bunyuranye, kuri roho no ku mubiri. Buri wese umurebe, kuko Imana ifite amaso areba hose. Kuri buri wese umufashe Imana yacu, tubisabishije izina rikomeye ry'umwana wa Yesu Kristo umwami wacu. Amen.